Umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe yabonye mugenzi we arohamye muri pisine y'ikigo bari barwariyemo ahita asimbuka mukuramo. Nuko bukeye umuyobozi w'ikigo aramuhamagaza ati nagira ngo nkubwire inkuru nziza rwose ko ubu tugusezereye ukaba wataye iwawe kuko kuba wibwije kurokora mugenzi wawe ni uko utakirwaye. Arongera ati ariko nari ngufitiye n'indi nkuru ibabaje. Twasanze mugenzi wawe warayirokoye yapfuye yimanitse muri dushe. Amurwaye bari amaze gusezera ati reka da ntiyimanitse ni njye wamushyize maze kumurokora kugira ngo yumve.